reka twinjire mu kiganiro nyirizina twinjira mu gice cy'umutumirwa ubwo tugiye kubana n'umushakashatsi ku mateka n'umuco mu nteko y'umuco akaba ari Posien uraye neza tuguhaye ikaze mu kiganiro murakoze cyane mumeze neza tumeze neza hirya yo ni amahoro turaba mu nteko y'umuco yego Hanyuma tugiye kubana muri iki kiganiro ubwo tugiye kugaruka ku myambarire y'Abanyarwanda mu ndorerwamo y'umuco n'iterambere haje gusohorwa igitabo mu rwego kugira ngo gikomeze kudufasha twese muri rusange yabari muri ubwo bushakashatsi bwakozwe yawe muri iyo mibare yagiye isohorwa nabwo nkubwiye ko imibare igaragaza ko imyambarire y'Abanyarwanda muri iki gihe ababajijwe bajya ku 76.6% bemeza ko ari myiza naho 23.4% nabyo bakavuga ko igayitse iyo ni imyambarire y'Abanyarwanda ese uyu munsi wicaye usanga atari ikibazo twakagombye kuganiraho ngayo nguko karibu muri iki kiganiro reka tubahe ikaze Posien munatubwira mbere y'umwaduko w'abazungu abanyarwanda bambaraga iki gute imyenda bambaraga baga yavuye he nduzi ko icyo gihe aceme imyaka myinshi mbere y'umwaduko w'abazungu ubwo mbere yaho gato inganda zari nkeya none twajyana mu Rwanda muri Afrika muri rusange uzasanga ari hafi ya ntayo byagendaga biti murakoze cyane nibyo mbere y'umwaduko w'imyambaro mvamahanga ariko bari ko mbyita tutavuze imyambaro tutavuze mbere y'abakoroni ahubwo twivugira imbere y'umwaduko w'imyambaro mvamahanga yaba mu Rwanda ndetse no mu bihugu byinshi bya Afurika ariko twivugire ku Rwanda abanyarwanda bambaraga imyambaro iva mu bikoresho by'ibanze twavuga bibiri abanyarwanda bambaraga imyambaro iva mu mpu z'inyamaswa ndetse bakanambara imyambaro yakorwaga mu bimera tuvuze nko imyambaro yavaga mu z'inka mu mpu z'inyamaswa twavuga nk'ishabure tukavuga ibinyita tukavuga inkanda ndetse n'inkindi ariko kandi tutanibagiwe n'ingobyi zahekwaga abana iyo ni imwe mu myambaro yakorwaga mu mpu z'inyamaswa naho twajya mu myambaro yakorwaga mu yavaga mu bimera tukavugamo nk'impuzu impuzu zakumwaga mu biti by'imivumu naho uruyonga narwo rukaba rwaravaga mu bimera ariko rwo rwavaga mu migozi y'insina cyangwa se imigozi y'imigwegwe bahabohaga ikavamo iyo myambaro izwi ku izina ry'uruyonga iyo niyo myambaro abanyarwanda bambaraga muri rusange ndetse twavuga ko ubushakashatsi bwerekanye ko ibi ni ibikubiye muri iki gitabo ku myambarire y'abanyarwanda bwerekana ko muri rusange abana kugera ku myaka kuva ku myaka 8 kugera kuri 12 abana bo muri icyo cyiciro ntabwo bambaraga ariko iyo bageraga mu gihe cy'ubwangavu no kuvuga ubwangavu n'ubugimbi batangiye gukura ababyeyi noneho babahaga ishabure wasangaga by'umwihariko ari uguhisha ibice byabo by'ibanga no kuvuga ko rero kwambara urebye mu ntekerezo z'abanyarwanda abo bari bato suko batakobe barambaraga ahubwo warubikomoje uvuga ko izo nganda izo n'inganda gakondo zakoraga iriya myambaro zari nke ariko noneho no kuba iyo myambaro kuyikora byari bigoye turaza kubibona nkaho umushakashatsi Kagame atwereka ko kugihe imyambaro mvamahanga yazaga turaza kureba iguranwa ritwereka ishusho yuko iyo myambaro yari ihagaze iyo rero bageraga mu bwangavu nibwo batangiraga kwambara no babaga bageze muri cya gihe bakuze ntibagenda bambaye uko bavutse ariko noneho ku bagabo n'abasore ndetse no kugera ku mwami bambaraga nawe inshabure ndetse iyo urebye amuramwe mu mafoto agaragara muri iki gitabo usanga ko iyo nshabure yahishaga igice cy'imbere by'umwihariko igice cy'imbere imyanya y'ibanga hejuru abenshi ntibabaga bambaye keretse abo mu miryango ifite amikoro nibo wasangaga bashyizeho imikenyero nayo ikoze mu ruhu rw'inka ariko muri rusange niyo myambarire umubyeyi we ariko wasangaga yaragiraga imyambarire yihariye umubyeyi yarubahwaga cyane iyo yamaraga kurongorwa umubyeyi yahabwaga inkanda ndetse inkanda ikagaragaza umwihariko kuko we wasangaga rwose yaragiraga hasi ndetse akaba afite n'umwitero yashyizeho bikagaragaza umwambaro wa kibyeyi
ubundi bwoko wenda nari navuze ngira ngo ni nk'inkindi iyo by'umwihariko yambarwaga mu gihe cy'igitaramo yambarwaga n'intore cyangwa se mu gihe cyo kwiyereka ibwami mu birori bikomeye mu gihe uruyonga rwo wari umwambaro w'abashumba ni wa undi navuze wakorwaga mu migozi y'imigwegwe n'iy'insina niyo yari imyambaro y'abanyarwanda rero mbere y'uko iza mu ncamake kuko ni igitabo kinini kinagaragaza n'uburyo yakorwaga n'abayikoraga ariko ikigamijwe hano ni ukugira ngo n'iby'inteko y'umuco inashinzwe kubungabunga ayo mateka ariko n'uwo murage udafatika w'abanyarwanda ni ukuvuga ubwo bumenyi bukubiye mu gukora iyo myenda kugira ngo nabwo butazibagirana bukomeze bubungwabungwe aho rero niho iyo myambaro mvamahanga yadusanze mu ncamake hanyuma icyo ngicyo kirasobanutse wajyaga wibaza ese twambaraga iki imbere y'umwaduko w'abazungu ese ababikoraga bari bande byagendaga gute ibyo ngibyo byose tubashije kubisobanukirwa mu ncamake ariko ahangaha nagira ngo tubwire ni uruhe ruhare iterambere ryagize mu iterambere ry'umuco ariko nanone tubihuze n'iyi myambarire twakomeje kugarukaho reka uruhare rw'iterambere mu myambarire nduvuge mu buryo bubiri hari iterambere ry'inganda dore ku iterambere ry'inganda ryo mu kinyejana cya 18 ubwo inganda zavumburwaga zagize uruhare rukomeye kuko imyambaro yakozwe ku bwinshi amoko y'imyenda irakorwa ndetse bitangirira i Burayi birakwirakwira kugera n'aho iwacu muri Afurika aho ubwoko bw'imyenda butandukanye bwakozwe ndetse ku bwinshi abantu bamikora atandukanye buri wese akabona iyo yambara bijyanye n'amahitamo ye ibyo ni iterambere ry'inganda reka ngaruke rero no ku iterambere rya kabiri navuga iterambere ry'ikoranabuhanga iterambere ry'ikoranabuhanga naryo ryagize noneho uruhare mu gukwirakwiza imico itandukanye uburyo bw'imyambarire twakwita bugezweho mu gice kiniki cyangwa se uburyo bw'imyambarire mu gice ikiniki bagahita bukwira mu bindi bice by'isi ibyo ndetse byanagize ingaruka by'umwihariko ku myambarire y'abanyarwanda kuko uyu munsi usanga hari bamwe bambara ugasanga abantu bibaza bati imyambarire ni iyahe bamwe bati si iy'u Rwanda abandi bati ijyanye n'aho isi igeze ibyo byose biterwa n'izo ngaruka z'iterambere kubera ko isi yabaye nk'umudugudu uburyo bw'imyambarire bukava mu gice kimwe bukagera mu bindi bice mu buryo bworoshye bikaba binatuma ndetse uyu munsi binagoye kuba wabona umuntu yambaye mu buryo ubu n'ubu cyangwa se mu kuba watandukanya umunyarwanda n'abandi ushingiye gusa ku myambarire navuga ko rero iterambere ryagize ingaruka nyinshi ku myambarire ndetse aho usanga rimwe na rimwe turaza kubigaruka wenda mu gice cyanyuma kigaragaza imyambarire y'abanyarwanda uyu munsi aho twasanze abanyarwanda bagaragaza ko imwe mu myambarire usanga iterwa n'abanyarwanda bamwe na bamwe bambara ntibashungure bigatuma bambara mu buryo usanga umuryango nyarwanda wibazaho hanyuma wabivuze neza ngo ni ubushakashatsi bwakozwe ibyo byose hari amakuru mwakusanyije hirya no hino imihanda yose ahangaha ndi buze kubihuza n'abanyarwanda muri rusange uzasanga ku mbuga nkoranyambaga dukritika cyangwa se tukavuga ati uriya muntu yambaye neza uyu muntu yambaye nabi ukazasanga rimwe na rimwe hari imvugo zimwe na zimwe zikoreshwa cyangwa se ukabona dufashe ifoto tuyishyizeho tukavuga ati uriya muntu yambaye neza uriya muntu yambaye nabi mwebwe mu bushakashatsi bwanyu mwakoze 2022 2023 mwasanze umuntu iyo yambaye neza aba yambaye ate umuntu iyo yambaye nabi bwo aba yambaye ate mwakoze cyane iki ni igice nyamukuru cy'iki gitabo kuko kigaragaza ishusho y'imyambarire y'abanyarwanda muri iki gihe hagendewe ku bitekerezo bitandukanye byakusanyijwe ndetse nawe umwihariko w'iki gitabo kuko hari ubundi bushakashatsi bwari bwarakozwe buvuga ku myambarire y'abanyarwanda ariko ntibwahuzaga cyane imyambarire n'umuco cyangwa se ngo habe hari ubushakashatsi twari dufite bugaragaza uko umunyarwanda akwiye kwambara cyangwa se imyambarire ikwiye ku munyarwanda bijyanye n'ibitekerezo bitandukanye byakuwe mu banyarwanda ubushakashatsi rero twakoze muri iki gice cyabwo cya nyuma reka nanabatangariza ishusho muri rusange mbere yo kubereka imyambarire iboneye cyangwa se imyambarire igayitse ku munyarwanda natangariza abadukurikiye ko ubushakashatsi twakoze twasanze wari wabigarutseho twabazaga abanyarwanda b'ingeri zitandukanye uko babona imyambarire y'abanyarwanda uyu munsi turabaza ati ubona ute imyambarire y'abanyarwanda muri iki gihe 76.6% wabigarutseho bagaragaje ko imyambarire y'abanyarwanda ari myiza
mu gihe 2023 n'ibice 4 bagaragaje ko imyambarire y'abanyarwanda igayitse ariko kandi no muri iki gice twabajije abo baduhaga makuru nimba hari aho yaba yarabonye umwe mu banyarwanda bambara mu buryo adashima tugira ngo turebe nimba hari umuntu yaba yarabonye yambara mu buryo adashima cyangwa se bugayitse twasanze 94 mu bo twabajije barabonye abo bamwe mu banyarwanda bambaye mu buryo badashima twongera ariko none no kuba no kubaza aho babona iyo myambarire urumva bamaze kwemeza 94 bamaze kwemeza ko babonye bamwe mu banyarwanda bambara mu buryo badashima tubabaza noneho icyiciro kiganje mu bo babonye mubamba muri abo bambara mu buryo badashima cyangwa se mu buryo bugayitse 92% ni urubyiruko tubyumve neza 92% ari benshi se ni iby'aba muri abo bambara nabi ntabwo ari kuvuga 92% by'urubyiruko bambara nabi oya ahubwo muri abo bambara nabi 92% ni urubyiruko nabo ni benshi ariko yego urubyiruko ni rwo rwiganje n'impamvu zirahari ziranumvikana 12 bagaragaje ko iyo myambarire igaragara mu bantu bakuru noneho abandi 76 iyo myambarire bavuga ko igaragara mu bana no mu bana iyo myambarire igahita iragaragara yego abandi noneho 68.5% bagaragaje ko iyo myambarire ubwo noneho tugiye kubijya n'irangamimerere 68.5% bavuze ko iyo myambarire igaragara ku bakobwa mu gihe 44.6% bagaragaje ko iyo myambarire igaragara ku bagore 25% bavuga ko iyo myambarire badashimye yagaragaye ku basore mu gihe 5.4% bavuze ko iyo myambarire igaragara ku bagabo ndetse nanababwira ko twanabajije ikindi kibazo dushaka kureba nimba aba turimo turabaza baba basanga kwambara ibiboneye ari ugusigara inyuma yego turabaza duti ese ubona umuntu ashobora kwambara neza akikwiza bijyanye n'umuco nyarwanda kandi agasirimuka cyangwa se akagera n'iterambere twasanze 92.8% bemeza ko wakwambara neza ukikwiza kandi ukajyana n'iterambere cyangwa se ugasirimuka ubwo bitwereka ko abanyarwanda badatekereza ko kwambara neza ukikwiza ari ubuturage icyo ni kimwe noneho rero reka ngaruke ku kibazo wari ubajije uti kwambara neza ku munyarwanda ni gute ni ryari umunyarwanda aba yambaye neza yikwije yambaye neza yego abanyarwanda twabajije bagaragaje ko kwambara neza bidashingira ku ibara ry'umwenda kubera ko umuntu ashobora gushima ibara ry'umwenda cyangwa se ibyo ukozemo bitewe n'amahitamo ye cyangwa n'ibyo akunda ibyo byatandukanye yego ahubwo ihame ni uburyo agaragara muri kwambara neza turi buze kuvuga ni ugushingiye ku buryo agaragara muri iyo myenda kudashingiye ku byo ikozemo ku ibara ry'umwenda ahubwo uburyo agaragara muri uwo mwenda uwambaye neza rero ubushakashatsi bwagaragaje ko ari umunyarwanda wambaye yikwije yambaye yikwije ni ukuvuga iki ni ukuvuga yambaye imyenda imukwiriye bijyanye n'imiterere ye itari magambo atari impenure yego itari impenure byo kumwambika ubusa kuko turaza gusanga iyo myenda y'impenure iri mu kindi gice cy'imyambarire igayitse itari impenure byo kumwambika ubusa cyangwa se ya myambaro idatuma ibice by'ibanga cyangwa n'ibice byambitswe bigaragarira abamubona kuko buriya mu muco nyarwanda hari ibice bidashyirwa ku karubanda iyo myambarire rero iyo ni ingingo ya mbere igaragaza uwambaye neza yambaye yikwije si migufi cyane byo kumwambika ubusa ndetse na bya bice byambitswe by'ingenzi ni ukuvuga turaza rega nishatse na nahita mbivugaho hano kuko mu gice cya kabiri n'undi turi bubigarukeho ni ukuvuga nimba yambaye ijipo cyangwa ikanzu barabigaragazaga bati ntibigaragaza ibibero ni ukuvuga ibibero cyane cyane aha ni ku bagore n'abakobwa kuko bavuze ko kugenda ugaragaza ibibero kandi igice cy'ikibero buriya hari igice cyo ku ivi hejuru y'ivi hakazaho igice cy'ikibero hataza kugira abagira ngo barimo kuvuga kwambara ukagira ibigera ku birenge kuko ku ivi ntabwo ari ikibero
n'ejuri igera ngo buri wese azaho ikibero gitangirira yego ariko kandi bakagaruka no kuyindi myambarire no kuvuga nimba ari agapira nimba ari ishati ntigaragaze nanone ibindi bice byo hejuru no kuvuga amabere ntagaragarira abamubona cyangwa se ngusange agenda inda iri ku karubanda cyangwa se ne ya myambarire unasange agenda umugongo uri hands iyo myambarire nayo yaragawe yego ingingo ya kabiri kuri nanone nuwambaye imyenda imukwiriye iyo ni ya mbere iya kabiri noneho nuwambaye imyenda itabonerana ushobora kuba wabikoze neza ariko ugasanga imyenda irabonerana ku buryo ibice byambitswe bigaragara uwambaye nanone imyenda itabonerana kiyongera kuri icyo cya mbere ndetse kuri ibyo bibiri hakiyongeraho ko iyo myenda agomba kuba yambariye ahabugenewe yambariye imyambaro ahabugenewe ni ukuvuga mu rukenyerero kuko usanga hari igihe rwose yambaye imyenda yari miremire ariko ugasanga byari bya pocket ya Emmanuel imyenda y'imbere ikagaragara cyangwa se ntabwo bo kwizamura cyane ibyo ntibyagaragajwe ubanza bidakunda kuboneka ariko aramutse yayizamuye cyane byo wenda impamvu kuyimanura cyane bigawa nuko agaragaza imyenda y'imbere yambariyeho nibyo ababajijwe bagaragaje ko bidakwiye kugaragaza umwambaro w'imbere wenda kwizamura cyane byo ntabwo babigaragaje ahubwo tugakurikizaho ko iyo myenda igomba kuba idacitse kuko abanyarwanda baravuga ngo uwambaye injamba ntagire ijambo yego imyambaro ikaba idacitse ariko kuri ibyo hakiyongeraho ko imeshe ifuze isa neza uwo munyarwanda abo twabajije bagaragaje ko ari umunyarwanda wambaye neza ari nawo umwanzuro w'ubushakashatsi posiyo twihuta ahangaha hari ubwo tubwiye ko hari abambara imyambaro igawa nawe ubwe ikamugayisha ukabona ko nyine aragayitse mu yandi magambo muri ubu bushakashatsi mwakoze abo mwagiye mugana nabo bababwiye ko ari iyihe mpamvu ituma bambara imyenda igayitse impenure aherezo wagiye utubwira ko hari igaragaza ikibero hari igaragaza umugongo amabere inda ukazasanga nyine ni ikibazo gikomeye cyane ariko se nk'uko mwe mukora ubushakashatsi mushaka n'igisubizo bababwiye ko ari iyihe mpamvu ituma bambara iyo myenda ni impamvu nyinshi zitandukanye izahuriweho muri rusange mu magambo make ya mbere ni ugukoresha nabi ikoranabuhanga ugasanga abantu barakoresha ikoranabuhanga imbuga nkoranyambaga zitandukanye kuko yabonye ibyamamare runaka byambaye mu buryo ubu n'ubu nawe akumva ko ari imyambarire igezweho akirengagiza nyamara ko abanyarwanda dufite cyangwa se umuco nyarwanda ufite uko ufata umuntu wambaye mu buryo ubu n'ubu kudashungura rero mu byo tubona ku ikoranabuhanga biri mu mpamvu ya mbere yagaragajwe icya kabiri nabitiranya iyo myambarire y'urukozasoni cyangwa kwambara ibigayitse no gusirimuka bakumva ko kwambara muri ubwo buryo ari kugaragaza ko bajyana n'ibigezeho cyangwa se ari abasirimu batandukanye na rubanda rwa giseseka bambara mu buryo busanzwe bita ubwa giturage ariko nanone tukavuga ko hari no guteshuka k'umuryango nyarwanda nayo indi mpamvu yagaragajwe aho bagaragaza ko umuryango nyarwanda ukwiye kwikubita agashyi kuko byagaragaye ko hari ababyeyi rimwe na rimwe badahwitura abana babo bakiri bato ahubwo ugasanga banagira uruhare mu kubambika imwe muri ya myambarire navuze itandukanye na yayindi twavuze iboneye ubushakashatsi rero bwagaragaje ko uwo mwana wambitswe muri ubwo buryo niyakuze akuma kwambara muri ubwo buryo ikindi wenda twavuga ni inshuti mbi n'agashungu hari n'abambara iyo myambarire igawa y'urukozasoni kubera ko babihatiwe nabo bagendana ibigare yego ibyo twita ibigare ugasanga barimo kuvuga batusige urambara nk'umuturage waratanzwe iyo adashishoje rero nawe yisanga yageze muri cya cyiciro cy'abambara nabi ngira ngo ni izo mpamvu nyamukuru kandi zigaragara muri iki gitabo ndetse zinasobanuye neza abadukurikiye twanababwira ko iki gitabo kiboneka ku mbuga nkoranyambaga cyangwa kuri webusayiti yacu ku rubuga rw'inteko y'umuco hariho n'ibindi bitabo bitandukanye bijyanye n'umuco nyarwanda abajya bashaka kumenya byinshi bijyanye n'umuco nyarwanda cyangwa ibibazo bibaza bajya basura urwo rubuga hari ahantu hajyanye hatangarizwa ibyavuye mu bushakashatsi yaba iki cy'imyambaro n'ubundi bushakashatsi bwinshi niho bishyirwa nabwo tuzagenda tubugarukaho ubwo bushakashatsi ariko turi kuri iki kibazo cy'imyambarire ahangaha hari aho mwavuze ko mutashyiraho itegeko riramutse rigiyeho hari icyo ryakwica hari n'icyo byabangamiraho abanyarwanda hari n'aho mwasanga ari ugusunikira ba bantu twashaka kuba bagaruka mu murongo mwiza ese ahangaha gukoresha ubukangurambaga gusa
musanga icyo kintu cyo kuzitiza icyo kintu cyo kuzatuma ababambara imyambaro idakwiye cyangwa se ababambara imyambaro idahwitse bishobora kuba byabasubiza mu murongo mukabagara mu murongo gusa cyangwa mubona hari ubundi buryo bwakoreshwa kugira ngo na ba bandi batari kubyumva kugeza uyu munsi wa none babashe kuba bagira icyo bakora ndetse mukanabahwitura mu buryo bumwe cyangwa ubundi makoze cyane nababwira ko muri rusange imyambaro y'abanyarwanda imeze neza kandi byanagaragaye ko 76 n'ibice 6 ni benshi ariko nanone 23 ni benshi n'ibice bibiri yego ni na benshi kandi birakwiye ko byakabaye byiza bibaye ijana ku ijana tukambara tukikwiza ariko kandi tukanambara tunajyana na hisi igize ariko tunasigasira imyambaro iboneye tunajyana n'umuco nyarwanda zimwe mu ngamba rero ubushakashatsi bwagaragaje zafasha mu gusigasira imyambarire iboneye no guca imyambarire y'urukozasoni cyangwa imyambarire igayitse impamvu ya mbere wari uyivuze n'ubushakashatsi ariko kandi nibyo wari uvuze itegeko ntabwo ubushakashatsi mu bitekerezo byatanzwe harimo gushyiraho itegeko ahubwo ni ugushyiraho amabwiriza agenga imyambarire ariko mu busesenguzi bw'abashakashatsi tumaze gusesengura imiterere y'imyambarire y'abanyarwanda muri iki gihe tugaragaza ko nubwo icyo gitekerezo cyatanzwe gushyiraho amabwiriza agenga imyambarire y'abanyarwanda tugaragaza ko ibyo atari ngombwa uyu munsi kuko ahihagaze ni heza ahubwo tugaragaza ko ubukangurambaga ubwabwo bwihagije kuko mu muco nyarwanda buriya abanyarwanda umuco nyarwanda udushishikariza kwemera guhanurwa kubera ko kizira ku munyarwanda gutsimbarara ku kibi ni ukuvuga nimba umuryango nyarwanda wakweretse ko icyo ukoze gitandukanye n'indangagaciro n'intekerezo z'abanyarwanda kirazira gutsimbarara impamvu rero tubona ko ndetse no mu busesenguzi bwacu twagaragaje ko ubukangurambaga bwihagije nuko binagaragara mu mbaraga z'umuco uzarebe uyu munsi uramutse ufite umusore mukundana cyangwa se abadukurikiye umusore bakundana cyangwa umukobwa bakundana aramutse amubwiye ko azamujyana gusura iwabo ku nshuro ya mbere cyangwa n'indi nshuro n'ishaka iya kabiri cyangwa iya gatatu nubwo hari abashobora gutsimbarara bakavuga ngo ni iterambere ariko sintekereza ko azagenda yambaye mukunda wuti ngo agende indi iri hanze agiye kwa se yego none se nimba iyo myambarire koko ari myiza nk'uko bamwe babivuga kuki hari abo bagira bakaba kuki adashaka kujya kwa se uko yambaye iyo myambarire ijyanye n'iterambere urumva nawe urabizi ko umuco nyarwanda n'umuryango mugari iyo myambarire rwose atari imyambarire iboneye icyo cyita kigaragaza ko ari umuco ufite imbaraga kuko sintekereza ko no mu badukurikiye hari uwajya kwa sebukwe ngo agende yambaye agakanzu kagufi cyane kari muri bya byiciro twavuze ibigawa agende rwose ngo agiye kwa sebukwe iyo agiye yaragerageza akambara akikwiza kandi agenda asa neza ubwo rero tubona ko abanyarwanda bazi neza iby'umuco nyarwanda ukunda ndetse tunabashishikariza ko nk'uko bajya kwa ba sebukwe cyangwa se aho hantu bafata ko hakomeye bambaye bajye bibuka ko no kujya mu ruhame ni ukuvuga kujya mu isoko cyangwa se no mu nsengero hashobora kuba hari abo ba sebukwe bahurirayo hashobora kuba hari abazaba ba sebukwe hashobora kuba hari ababyeyi batandukanye nabo babana mu muryango muri rusange iyo rero niyo mpamvu tuzi neza ibyo byose narivuze kwa ruhu gishimangira ko umuco nyarwanda urihagije kandi abantu barawubaha tubona ubukangurambaga buhagije ni ukubibutsa kuko basanzwe babizi posiyo reka twiganirire gatoya nk'abashakashatsi igihe mwicaranaga muri mu busesenguzi bw'iyi myambarire imwe na imwe idahwitse igawa idafite shinganangero muri ubushakashatsi mwemwe murakora mwemwe muranasesengura hagati yanyu musanga iyi myambarire idahwitse iri kugawa cyane aho 26 nabo ni abacu nabo dukeneye ko baza mu murongo muzima utubwiye mu nzira nziza ko harimo ubukangurambaga musanga mu byo mwabonye bishoboka cyane ko bashaka kuzasubira ku murongo cyangwa aba 70 na bangana bazavaho bagende biyongera bagiye kuri 33 kuzamuka dufite icyizere ko aba 76 n'ibice 6 hageze ubundi bushakashatsi bukorwa dufite icyizere ko buziyongera kubera ko wanasangaga abantu bibaza bati ubundi imyambarire iboneye ku munyarwanda ni iyihe wasangaga hari kuba abantu bari mu kiragati cyo kutamenya nyirizina uwambaye neza n'uwambaye gute ariko ibi bitekerezo by'abantu batandukanye aba ari nk'indorerwamo wireberamo
kandi tuzi neza ko nta wushaka kugawa ibyo rero nibyo dushingira tuvuga ko mu minsi iri imbere tugiye gukomeza no gukora ubukangurambaga mu rubyiruko niho hagaragaye dufite icyizere ko ubukangurambaga buzatuma uriya mubare w'abambara neza uzamuka ndetse n'abambara nabo ukagabanuka ndetse intego ni ukugira ngo tugere ku 100%. Kugira ngo ibintu bikomeze kugira isura nziza ndetse n'uyu muco tukawusigasira ibintu bidasa neza bikava mu muco wacu nk'abanyarwanda iyo usubiye inyuma mu mateka uzasanga umunyarwanda yari yubahishaga ariko se twebwe uruhare rwacu ni uruhe urubyiruko uruhare rwacu ni uruhe itangazamakuru uruhare rwayo ni uruhe ababyeyi uruhare rwabo ni uruhe kugira ngo ibyo byose bashe kuba byajya mu mujyo mwiza cyane kuko natubwiye ko ngo hari bamwe mu babyeyi usanga babigiramo uruhare wa mwana akazakura yambara ubusa no mu zabukuru ze akaba ari uko murakoze cyane navuga ko reka byari ku muryango nyarwanda umuryango nyarwanda niwumve ko ufite inshingano zikomeye zo gukomeza kurira abato babatoza no kwambara bakikwiza iki gitabo kigaragaza ko imyambarire iri mu by'ibanze ikiremwa muntu gikenera ariko inafite uruhare runini mu kugaragaza umuco n'intekerezo z'umuryango w'abantu nibumve ko rero bakwiye gutoza abato kwambara mu buryo buboneye ariko kandi bakabaha urugero rwiza nabo ubwabo bambara neza kuko abana bafataho icyitegererezo aba kabiri navuga ni amashuri amashuri niho harererwa urubyiruko rwinshi kuko ubushakashatsi bwatangajwe n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ibarurishami bari umwaka ushize bwagaragaje ko nibura 27% by'urubyiruko uyu munsi bari mu mashuri abanza ayisumbuye na kaminuza 27% ni benshi amashuri nibuke ko no mu byo batoza abana bagomba kubatoza kwambara ibiboneye bagahera no ku mpuzankano bambara kuko twabonye mu bushakashatsi ko hari n'izitanga urwaho ugasanga nazo ziratuma ya myambarire mibi irushaho gukwirakwira tuze rero noneho ku itangazamakuru mwarimu uvuze ku bavuga rikijyana nabo nibumve ko ari uruhare rwabo rukeneye kugira ngo batange urugero rwiza ariko kandi nibabonaho gutangira ubutumwa bashishikariza abantu kwambara ibiboneye kwambara ibiboneye si ukuvuga ko dushishikariza abantu gusubira kwambara inkanda n'ishabure ahubwo kwambara ibiboneye muri ya mahitamo menshi twavuze inganda zaba nyinshi imyambaro yarabonetse ku bwinshi nibahitemo imyenda myinshi itandukanye mu mahitamo yabo ariko kandi bazirikana ko bakwiye gusigasira imyambarire iboneye badakwiye kugenda bagaragaza bya bice by'ibanga nyamara ubundi kizara kubishyira ahagaragara kandi noneho tugasaba urubyiruko ko rukwiye kumva ko kubashishikariza kwambara ibiboneye atari ukubasubiza inyuma atari ukubasubiza muri ya myambarire bamwe bajya bavuga ngo ni ya giturage yo muri antikite ahubwo ni ukubabwira ngo ni mwambare neza imyambarire hari myinshi kandi mwahitamo mu mahitamo yanyu mukambara neza mukubahisha umuco wanyu mutawutokoje muzana imyambarire ibagayisha kuko 92 nabivuzeho ko bagaragaje ko ushobora kwambara bijyanye n'umuco wawe kandi ukaberwa ugasirimuka kwambara neza rero nababwira ko atari ubuturage cyangwa se atari ugusigara inyuma ahubwo kwambara neza ni ukwita ku muryango mugari ugukikije ariko kandi nawe ubwawe ukiyubahisha ni mushishoze rero mu byo mukora mu mahitamo mugira mwumve ko mutagomba gusamira hejuru ibyo mubonye byose ibyo mubona ku mbuga nkoranyambaga ntabwo ari uko byose bibafitiye akamaro ni mushungure ibibafitiye umumaro Ponce yabivuze neza n'umunyarwanda turagira ati uwambaye injamba ntagira ijambo hanyuma iterambere niba rihari ntabwo ritubuza kuba twakwambara ibiboneye kandi tukaberwa nk'abanyarwanda gahunda zitandukanye za TV 10 ziracyakomeje amakuru ku buryo burambuye ni mu kanya kari imbere samoya n'igice mwe kumwe nanjye Ladus Gakwaya